Tugiye gukomeza dusoma mu gitabo "Uko Nakijijwe n'Ukwizera", ubuhamya bwo muri iki gitabo. Ngenda nsangiza abantu uko nakijijwe n'ukwizera. Turebe rero ibyo nigiye muri iki gitabo ncyandika. Nakomeje nibaza kubera iki Imana ituma abantu bahura n'akaga cyangwa n'amakuba. Imana ntabwo itera abantu amakuba, ahubwo ibigira ngo dukanguke tuyigarukire, hato ahubwo tutisanga mu bibazo bikomeye kurushaho. Niyo mpamvu iyo wegera Imana, nayo irakwegera. Iyo uyirebye irakureba, iyo uyitera umugongo nayo igutera umugongo. Ariko bitavuze ngo iyo ni nk'umuntu, kuko Imana ihora ari Imana. Ahubwo wewe iyo uhindukiye ukayitera umugongo, ni ukuvuga nyine ukugira inzira z'ubuyobe za Satani, arizo zivira abantu benshi ibibazo babaye. Kubw'iyo mpamvu rero nize ko Imana yaduhaye amatwi kugira ngo dutekereze, twumve, tubone ko turi gutana. Noneho nubona uri gutana, ugaruke, ugarukire Imana, igukomeze. Ariyo mpamvu dufite aya maso. Aya maso aduha kureba ko ukurikije ibyo wagombye kuba uri gukora naho uri, ukabona ko urimo uragwa. Noneho kwa kuzamuka kwawe, iyo umaze kubona ko uri kugwa, ugomba gushaka Imana, Imana ikagukomeza kugira ngo ujye mu nzira zigororotse, wigorore n'Imana, ugire ubuzima butarimo ibibazo. Niko bigenda rero. Akenshi ntitwumva, ntitureba, kuko wagira ngo hari ikintu kiba kiduhumye amaso gituma tutumva, tutanareba. Ariyo mpamvu navuga nti kugira ngo ube umunyakuri, uze mu nzira z'Imana, reka ubwibone, ureke kwikunda bikabije. Numara kubishyira hasi, wisuzume, urebe ibi byose, nubirangiza niko uzigorora n'Imana, kuko uzashyira urukundo imbere kurusha ubwibone n'ubwikunde birenze urugero. Niyo mpamvu mvuga rero ni ikintu gikomeye ushobora kwiyifuza n'igihe muri iki gitabo "Uko Nakijijwe no Kwizera", nuko ubwibone cyangwa se ineza wagombye kwigirira ni uko wakizwa, ko wakizwa ukakira agakiza. Niyo ntwaro, nibwo bwiza, mbese nicyo kintu cyiza wakwikorera mu buzima cyangwa se wakwifuriza undi, kuko umuntu utari mu gakiza nyine abaho muri ubuzima bw'isi. Ariko se nyuma y'ubuzima bw'isi bizagenda gute? Shaka agakiza rero hakiri kare kugira ngo ibihe utazasanga byararangiye, byarahise. Ndavuga nti rero iyo wujuje izi ngingo zose, ukaba wumva, ukareba, ukareka ubwibone, ukiyifuriza agakiza, ukakira agakiza, nibwo Imana ikugira urumuri rwayo mu bantu bayo, kugira ngo ubazane, ubigishe, ubashyire mu gakiza, nabo bakizwe, gutyo bazabone ubugingo buhoraho. Urumuri rw'Imana rero mu bantu bayo, nawe uzambike ikamba urya munsi. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.